namwe muhari nuko dutangiye filime yacu. Rebe dutangiye gutyo. Aya basi Hammerstone Studios Nicolas Cage Nicky Coppola. Ko dutangiye za filime z'ubwenge mvuye muri gwegwegwe nisenge muri mwe ndavamo njya muri pke. Yeah. Okay. Ko dutangiye filime yacu kwirika ko dutangiye nyameze nk'ari mu modoka ukuntu. Rebe filime nuko tuyitangiye hano no akana ka mbere ntago kabikoze papa siko byagenze. Mwana wa mbere ntago abashe kubaho mubyeyi. Oya ibyo uvuga nukuri. Mushiki wawe ntago yabashije kubikora. Umva amagambo cyane byagenze gute? Urebye your mom, she had some complications. Mama wawe hari ibibazo byabayeho. How do you know about this stuff anyway? Ese ubundi bintu wabimenye gute wakana? Wabibwiye niki? Told me. Onkel Mike ni wabimbwiye. Mike. Mana yanjye Mike. Nanone. Hebi. Yeah. Well, yego. Your mom's gonna be fine. Uzajya wumva ibyo nyuka kubwira bizamera sawa. Baby's gonna be fine this time. Ahari umwana mama wagiye kubyara baraza kumera neza. Umbe. Umugabo. Hey mom, you know about this stuff? Ese waba wabwiye mama wawe mwamwaganiriye ibijyanye n'ibyo twavuganye nge nawe? Mugabo. Oya. It's our little secret. Ni kubigenza buri gihe. Yeah? Wa mwana ufite amabanga utsikara dukitsimba. I know, but every now and then. Nicolas Cage Nicky Coppola karimo. Like the fact that I let you. Nanjye reka ngira amabanga wa mwana we. Papa ugira amabanga? Yego. Sometimes when we get some candy on the weekdays. Nimwe na rimwe tugomba kugira amabanga yacu waba ugiye gucana na buje n'ubwira abantu kugiye kwicana iyo buje. Yeah. Iryo banga ko rikaze. Yego shokora wanjye. Good secrets. Amabanga tugomba kuyatsimba rimwe na rimwe. Ko dutangiye. No, dutangiye gutyo filime yacu. Hebe. Ni za filime z'ubwenge. Ntabwo ari intambara, ntabwo ari ibintu byose ngo intambara reka. Papa yaje kucyara n'umwana wakono. Mama ngo yagiye kubyara. Hebe. Ko dutangiye. Be okay. Biraza kumera sawa. Ndagusezeranye. Be a good boy. Ugomba kuba umwana mwiza. Akira keke wakazingo. Papa. Papa afite ukunagira n'akane. Bakanga diversaire. Yabageze ugize vayigo ndabizi. Yamusize kwa mushiki we. N'umugabo. Umugore we yagiye kubyara. Araza yicara mu modoka agomba kujya kure umugore we. Mu masaha nimugoroba. Nagira ngo urebe. Yo, sympathy for the devil. Yo, sympathy for the devil. Yo, zina ngiryo nicyo zina rya filime. Ko dutangiye mugabo yaragize yifatira imodoka. Yerekere agiye kure umugore we. Umugore yagiye kubyara. Yo. Umugore akana kambere y'agakobwa yabyaye ntango kabashije kubikora. Hey man. Musamiza bite? Yo. The schedule is no. Wabonye email yanjye nakoherereze? What do you reply? Ko nabonye nta muntu wansubije kuri email nohereje. Yeah, no, everything. Yego email twayibonye. Byose bimeze neza hano. Yeah, Rich left Ariko Rich me a message. ubyibuze wari kunsigira message. Let it go. Nibazaga byose biragenda neza komeza ugende. And I'll handle. Ntago ngira ngo uvuge ku bijyanye n'ibibazo by'akazi. Ibindi ndabikemura Rich. Sawa nari bimurakoze. Mugabo mu modoka. Hakono mwana ibyo bintu biranshishikaje. Okay nari babasa. Sign party for the devil, sympathy for the devil. Ko dutangiye. Ese ni umukobwa cyangwa n'umuhungu? No. Ntago turamumenya. It's out. She wanted it to be, or we wanted it to be a surprise. Urebye nagiraga ngo twanze kujya kwipimisha ngo tumwenye ngo tuzabyara iki kubera ko twagira ngo be surprise. Nizere ko biraza kumera sawa noneho. Yeah, me too. Yego niko bimeze. Niwe yamagaraga bita Rich. Waya umugabo ni mu masaha y'ijoro. Ari kwerekera mu modoka. Burije. No. Bya bindi leta yacu bibabwira ngo mu masaha n'injoro kugira kurenza saa 6 uri mu muhanda ibyo ni ikibazo. Urumva?
byibuze saa sita uba ugomba kuba wageze mu rugo. Ariko nanjye nkibaza umuntu w'umugabo abakora iki mu masaha ya saa sita mu muhanda? Ntabwo ashinzwe umutekano, ubwo ntabwo aba ari igisambo. Burangiye iyo mune n'umuntu mu masaha nijoro mpita nitsimba, nangira kwibaza yaba ari DJ kaba kaduhuye. He's fine. So, do you need anything from... Hari icyo ukeneye? Uretse gato ya muganga ndimo ndavugana nawe, yamaga umugore we Madame Caberine. Tuza mbere na mbere ari kuvugana na muganga, agomba byari arimo arabyara. Umugabo ari mu modoka aje kureba umugore. Izi neza bebe? Yego. Birababaza cyane ariko ndaza kumera neza. Ntabwo byibuka ko bibabaza. Umugabo acaho mu modoka aje kureba umugore arimo arabyara. Weba uretse fati urebe ko dutangiye mu masaha yabyariye nijoro. Mugabo bebe humeka humeka shiri. Sympathy for the devil. Bebe ndacyari mu nzira nza, ngiye kwagera ndagukunda nanjye nuko. Mugabo haya buzz hakuno masaha nijoro. Mugabo arabanza ashyiraho intore yerekere, agiye kureba umugore we kwa muganga. Umugore arimo arabyara, kandi akambere babye ntabwo byagenze neza. Bari kwibaza none uyu mwana biragenda gute? Masaha nijoro. Bebe okay. Bebe mugabo agenda akatira hano. Debere nuko dutangiye. Urebe iyo umugabo hari ahantu yabanje guparika gatoya modoka. Mugabo yabanje guparikamo, parika hano banza hamagare. Yaparitse ahantu runaka tutazi niye. Bebe umugabo yitwaje n'utwenda n'iki. Bebe asoka mu modoka. Debere filime yacu nuko tutangiye. We uragiye? Yego ndagiye. Agomba guhereza umuntu inzira nawe yerekere. Mugabo agize atya abona akagabo kamureba hakurya. Ubona akagabo kamureba, hano urikanga kama mbaya hano urikanga, ugomba kugira ubwoba. Umugabo arabanza atanga inzira, umuri inyuma cyo barikano tunakomba kubanza kikorera. Akira umugabo yinjiye mu modoka mwanda. Cyakwa Nicolas Cage. Mama we Nicolas Nick Coppola. Zebe muri yakuba urakora biki? Iyeje kawo buretse. Bebe Pick a car. Buddy, I'm not an Uber, okay? We njyane ntago ngiye ntwara taxi. Amutunga imbunda ntwara. Are you robbing me? Urimo nacimuta? Say I was robbing you. Ntabwo nigeze mvuga ko ndimo nagushimuta. I said pick a car. Ndimo nakubwira ngo fata imodoka utware tugende. Come on, a car, you know. Kirose. Oh. Fata ikarita nguhaye untware. Clubs. Urabizi? Hearts. Gerageza ukoresha umutima wawe untware. Umugabo yikangamo. You want me to say a card? Yes. Uragira mvuga ijambo ikarita? Yego rivuge. Ace. Ngiye nkunda bwana. Okay. Bwana. And a suit? Hanyuma agasuti. Wambara isuti imeze ute? Gakoti. Spades. Nambara spades. I just knew you were going to say that, Cole. Nari mbizi kuri buze kuvuga ko ukunda iyo karita ya bwana. Kira rero. Drive. Twara. So my wife is in the hospital. She's Nyakuba mugore wanjye ari kwa muganga. about to give. Agiye kubyara. Se birandeba. Drive. Twara. She's at the hospital. And then Zokera mu marembo ugende. go right. Towards Uhita ugenda. the strip. Ugenda ureba imbere. Sir, Kubera ko I have an emergency, okay? It's a mfite ikibazo cy'kwirwa nyakubahwa. family emergency. Ikibazo cy'umuryango. Aramureba. Niki
Nicolas Cage, Nicky Coppola. I'm your family emergency now. Ninje kibazo kihutirwa cy'umuryango wawe nonaha. Kuba naje muri imodoka umuryango wawe bamenye ko ari nge kibazo kihutirwa ahubwo bagize. Twara rero, twara. Mugabo yabyutse masani mugoroba. Ntware njyahe. Mana yanjye. Mugabo sikamu wagira ngo n'umusaza. Twara. Mugabo yari ikanze nyagasane kanwari kigabo kitanandaza. Mugabo nyine nakundi yabigenza yarageze kwa muganga. Aparitse tayongera yatse imodoka asubira inyuma. Yerekere. Ebe. No. Acaho. Bamwise Mr. Camberine. Uyarashimuswe kama mbaya. Tujye. Nicolas ashimusa umuntu. Turamenya amazina ye. Ko yaje yitwa muri filime. Da. Mugabo wagira ngo zarashaguye ikangamo. Mwayo zashaguye. Mwayo zashaguye. Wowe twara neza. Mugabo amwaka gakarita areba kuri perimi. Lisansi y'umugabo. Ureba. Ebe. Aka kantu wagwana ngakenyereyeho. Agira cyo. Ndebere. Mugabo yaraje kwirebera umugore we. Ahuye n'ingegera mu muhanda itimushimuta ifatiraho. Nta mahirwe imuhaye. Bahise bakubita babanguranye. Bagize batya bacaho. Dore ku muhanda mu masaha n'injoro. Mugabo kareba telefone ye iri kuri. Iri ruhande rw'ikigabo. Niyo mpamvu ngiye ndi mu modoka telefone yanjye biri kwitako. Nawamenye. Umurari wiki. Hey, I really need to get back to the hospital. Turn here. Nyine kujya kwa muganga hindukira. Kata aho ngaho. Kata. Ni urimo aragenda aramurangira. Aho bajya ari kugenda amurangira. No. Nicolas afite akabunda. Cyangwa mwivuge mwirege. No. Listen, I just want to say that whatever it is that you want, it's yours. I mean it. Just want you to understand. Now you're going to talk about your family. What? You're going to dive into the bit about your family. About how much you love them. Ugiye kuvuga ku bijyanye n'ukuntu ukunda umuryango wawe. All your heart. Ukoresheje umutima wawe wose urabakunda. And all your goddamn soul. N'ubugingo bwawe bwose kubakunda birenze. Yeah, I was. Yego nanjye. Cliché. Ntabwo ari ibyo ndimo ndagira ngo tuvuge hano, ntabwo turi muri creation, ntabwo turi muri materineri mu irerero. Urumva wimbwira iby'abana bawe. Kagabo telefone. Do. Ebe. Kigabo kimushimuse yaragiye kwirebera umugore we. Want me to take it? Urayitaba. Arabanza yitamo. Rebe. No. Urayitaba ntago yitaba. The interruption, you were about to start Mbere yuko nza mu buzima bwawe. up with your phony family speech. Iyo familia yawe guhamagaye wahita guyitaba ugafata speech. If I were to shoot you, None ndamutse nkurashe mu gahanga bwonko bwawe bukajya hasi. Aricyo bitwaye. metaphorically speaking, Ari we ndisasu ryavuga nubwo udakeneye kuvugisha umuryango wawe. life. Amarira yawe yaza ku mugore wawe n'umuhungu wawe. Wakuraza. Kigabo ni igisazi. No. Ndebere. No. Turi kujya he? Turimo turajya. Ushaka kujya he se ubundi ukeneye iki wa mugabo? Mugabo. Ati mugabo nshaka icyo ukeneye iki? Mugabo ashimusa undi mugabo mugenzi we. Take this taxi. Nyura muri ayo yandi marembo asohoka. No. Parika ku ruhande. Still got a few miles to go before we sleep.
turacyafite mayiro zo kugenda mbere yo kusinzira. Urumva twerekere hakuno. Barakomeje bacaho, abagabo bafata umuhanda. Rebe parikano babanze baruke, baracyafite mayiro zo kugenda. Muhereza kano ni agakarita ke. Rebe Great night. ijoro ryiza. Great fucking night. Ati ijoro ry'agatangaza. You're gonna have to watch the speed when you get back up on the highway. Sha ndabona rwose muri highway muri imihanda ijya kure. Sha ufite speed idasanzwe pe. Ntabwo busanzwe. Ashiramo ka essence. Shiramo amavuta sha. Turacyafite mayiro zo kugenda. Back in South Boston, I once got 3 speeding tickets in 1 month. Ati gihe najyaga nabaga ni muri Boston. Banyandikiraga amatike 3 yose. Bamura yuko nimo nirukanka mu muhanda. Ukene kumenya kubera iki? Hari umugore uri yakora. Stress. We ni stress yonyine yatumaga nkora ibyo. Yabaga ari stress yatumaga ibyo bimbaho. Mugabo $1,000 boots. ati 2,000 byose by'amadolari narabikoresheje. Yaramureba ari gucira isirira mugore banciye umuse mwana. Banciye umuse. Oyo watch the speed limit. Obey the traffic signal. Ugenda ureba umuvuduko aho ugarukira, ukubaha amaferushi. Nibyo bintu bituma batakwandikira abapolisi. Turaza kumera sawa. Urebe mugabo ntabwo turamenya n'indi kudutangiye filime zimwe z'ubwenge apana zimwe z'ababana. Aya dutangiye dutyo ndebere umugabo areba umugore uri hakurya. we kanga dive ashyiramo amavuta umva ubuduha bwa polisi. Hano hari ukurega umugabo n'ubundi nawe bakakuraza. Ntumbaze kubera icyo umugabo ashimusa uyu muntu. Akeneye bagehe ntago mbizi. Icyo nzi cyo turabimenya. Hakuri kureba uriya mugore cyane musore. Umuntu urimo uramureba cyane habaye iki? Hebe kino kivayo. Wite wagwani bimeze biti ko warebaga umugore w'abandi wamukunze. Umugabo yasabaga ubufasha gusa byose akora ntibikunda. Wapi barangije ntabwo nakurenganya. Might be your one and only shot. Hari no wenyine ubu nonaha. But maybe I was following you. Ariko hari we nanjye nagukurikiye. Maybe I know where you live. Ndetse nzi naho utuye. Umbe. So you run for it. Nizere ko ibyo bintu uraza kubiharanira. Nicolas amaze gusaza. Involved your family too. Ati nukora ikosa n'umuryango wawe uraza kubijyamo. Uranyumva? Ikosa ryose uri bukora umuryango wawe uraza guhita mwurohamo. Nawe temo ndawutamo. Uyu yikanga mu bino bintu biri seri. Ndebere. Relax, okay? Tuza sibyo? You getting in the car? Njyewe ngiye kujya mu modoka. Twerekere tuza rero. Haya. None se nabivuga wibeshye ukora ikosa umuryango wawe bijyemo. It's kind of impersonal. Jya mu modoka indani kitaraganya. Ibintu byo gutinda witindisha utangira gucika abantu amaseri ibyo si sawa. Bagize bajya mu modoka barongera baririkira. Ntumbaze bagiye. Okay. The wise decision back there. Wa mugabo yari yifashe umwanzuro mwiza wo kudasakuza ngo neza uriya mukobwa. Very slowly into your glove. Ugenda gahoro cyane. Niwirukanye. Ugakora ibintu wanje gutekereza. Ufashe n'akanya kawe. Mana yanjye. Peka hehe. Cyakoze hano muri Global Box kibona amafoto. Umugore wawe ko ari icyuki. Rebe. Mugabo, ibazura umugabo. Undi mugabo agatangira we, umugore wawe ko ari icyuki. Buriya ngiye mpita ngukura iryinyo rimwe ubundi nkazasigara njya kwireka. Bagenda! Cyakwe! Yaragonze! Mugabo!
asa nkaho yataye umutwe. Can you look Kandi please when you're driving? wambabarira ukareba mu muhanda mu gihe utwaye. No, ureba mu muhanda mu gihe utwaye. From anyways. Hasi ubundi uturuka he? Kavukire yawe ni? Nuruka muri Tucson. You ever been to Boston? Wigeze kuba muri Boston? Years ago. Yego nabayeyo umwaka umwe ushize. Not for nothing. Oya ntabwo wabayeyo nta mpamvu. You remind me of this Hari ikintu urimo uranyibutsa. guy I used to know in Boston. Wa mugabo naba nkuzi narigeze kubona turi muri Boston. I used to drink a bottle of Glenlivet Mugabo nari nzi mwasaga yanywaga inzoga cyane. every night. Anywa za whisky yitamo. I was saying right before bed. Ati ndakuzi. We ntabwo njye njyanywa inzoga uwo mugabo waruzi nimba yaranywaga inzoga. Njye ntabwo njya nsinywa. Hari undi muntu Musa w'impanga yawe. I haven't had a drink in years. Jewe maze imyaka nanywa. Mana yanjye imyaka yose utanywa. And that one time you were in Boston? None se mugabo igihe wari uri Boston? Business or pleasure? Wari uri muri business kwishimisha? Yari business. Yamushimuse. Arongera afunga we yegekaho. Kabati k'imodoka ngo ni Global Box. Business wakoragaho ni ye. Nakoraga mu makampani ashinzwe n'ibintu byo kuroba. It's the warehouse work. Ndetse nakoraga muri warehouse. That's the only time you've been to Boston. Wa mugabo we uravugisha ukuri nibwo bwa mbere wageze Boston? Yeah. Yego nibwo nanaherukayo. Wombe. Da. You stopped drinking. Warekeye kunywa inzoga? When? Kuwe ryari? 15 years ago. Imyaka 15 ishize? I remember that. Ntabwo mbyibuka ariko Something like that. niko bimeze inzoga naraziritse. Wombe. See, that's funny. Ibyo birasekeje mwana. You making an error like that this early in the evening. That's really not like you. Ati rwose wakoze ikosa niyo mpamvu ikiri gitondo nigeze ngukunda. Nkagushimuta. Uyarumirwa. Iki? Wakoze amakosa umugabo arakorora. No. Sasa uyu musore yakoze rikosa. Mr. Cameron yakoze rikosa. Akagabo karimo karakorora. Urebe. No. Hano. Do. Mana yanjye. Do. You okay if I ask a question? Yes, hari ikibazo nkubajije ikibazo. I'd be okay. Kubera iki naba ameze neza ukimbajije? Do. How long is this gonna take? Bino bintu biramara igihe kingana iki? Like, when will I get back home? Nyene gusubira mu rugo ndagiye ryari? So soon you'll ever go home again. Ubundi se ko iki muratekereza ko urasubira mu rugo nanone? Uri kubitekereza gute? Akagaba karisariye uyatangira kwikangamo. Uratekereza uraza gusubira mu rugo ubundi? Yeah, Yego. Wowe ubizi gute kurajya mu rugo? Aya basi mambo vipi? Iyo. Ubizi gute kuri ujya mu rugo? Whole trip won't take more than an hour. Muri urugendo tugiyemo ntabwo ruri burenze isaha. Tugiye muri Boulder City. Umujyi wa Boulder. Sawa nari bireka mbikore. Urakoze rero ubwo. Thoughtful of you. Ndetse uranshimishije wa mugabo. Urakoze cyane. Haya bagira batya. Umugabo yakangutse ari mu gitondo. Ari nijoro muyagana umugabo nawe yagiye kwa muganga. Ati mama wanjye yishwe na kanseri. None bamushimuse. Yishwe na kanseri y'ibihaha. Wumbe. Da. She's a devout Catholic, so Umugore wa mama wanjye ari umukatolike. you got your last rites. Get What is it, the hospital? Yakora imigenzo bwa nyuma ari kwa muganga. Don't interrupt me. Ntukajye unca mu ijambo. Mugemboga. Urabyumva uko nukunsuzugura uransuzuguje. You're interrupting me. Uri muraca mu ijambo niwongere kubikora. Urebe. No. To. Sympathy for the devil. Niko bakise. Religious. Mama wanjye nawe yarasengaga. Yari umusenzi. No. Stop her from marrying my dad. I'd like to get Ntabwo byigeze muhagarika gushyingana na mama wanjye. drunk and beat the... Nubwo mama wa papa wanjye yanywaga inzoga cyane, mama ntabwo yanze gushyingiranwa nawe. Mama yarasengaga ari umusenzi. Mu gitekerezo cyanjye That plea for sympathy is very beneath you. So ibyo bintu birakomeye cyane kugira ngo umuntu abane n'undi. sorry. Umwe anywa inzoga ari umunyamayoga, undi ntayanywa. Cyane aho ugiye waru kiko cyo wimbwira ibya nyoko. Nombe bya nyoko bindeba. No.
Nicolas Cage Nick Coppola muzi wa ruzingora kijyaho urakijyaho telefone yongera hamagara telefone irahamagara uyu ari mu modoka nagasa ni telefone ndayitaba ndi kumwe n'ingegera bamushimusa umugabo aranafite akabunda What is this SD love? mana What are you? mo bebe to bebe My son did that. It's our initials, me and my wife. yo Oh, isn't that sweet? mana nge bino bintu ni byiza pe You want me to take ibaze ko umugore wawe umwita ngo ni su ngo ni SD bivuze ngo ni sweet daddy. David uri hehe? I'm sorry, babe. I'm not trying. Almost there. Narigiye kwagera umugore yaramagaye avuga ati uriye sheri mugabo ati nge wambwiye ko raza kuba mari nibiza nuko raza kuba ari nibiza kuba biri kuba ari kubyara bebe ngiye kwagera umugore yaramagaye uriye Doing everything I can. bebe ndaje kora buri kimwe ushoboye hari ikibazo cyari sheri ikibazo cyari yo kigabo cyamushimuse cyubyari biki Nobody, honey. It's window open. Chamberlain, I can't put the phone down. down telefone shiri hasi wamugoreshyira telefone hasi mu gihe urimo kubyarana mpamvu yo kwitaba telefone ndeba do telefone barayipipa yo umugore mwiza bitarimo biragenda neza kigabo kiri hano aya boss no we utankoresha impanuka se njyewe ikibi tugiye gutangirana kandi nukomeza gusa kuzoraza kubabara weremo indani muri wowe biraza kurangira nkohereshe mu ijuru urumva aya ndaza gutuma ujya mu ijuru ariko aya bazi do kigabo ndagira ngo urebe no cyashimusa umugabo mu masaha y'umugoroba umugabo iyo yaragiye kurebera umugore urimo arabyara no ndagira ngo urebe filime yacu nuko tuyitangiye tunayikomeza ariko sasa ntago mbizi uyu mugabo arimo arajyana uyu mugabo mugenzi we hehe kubera icyo amushimusa kumvisha amubaza ati nigeze nkubona Boston wakoraga yiki wanywaga inzoga wumve Nick Coppola Nicolas Cage niwe mukinnyi original names Nicolas Cage yarazikinyishaho yo wabaga filime k'umuntu bita Antonio Banderas Jr yakoze kino cyumweru turagira ryari muri uwo mujyi wavuze witwa ngo ni Boulder City musige nigendere tugiye kwagera komeza utware ndagira ngo uve mu modoka yanjye nigendere ndeke ngende urekwa ngo ugende sawa ngaho genda nyine genda sawa genda bakiraho polisi nukore ikosa ryatuma abapolisi bamfata bakamenya ko aricyo nagutwaye ngiyi imodoka barimo bacaho asa n'injoro polisi kuko uri muri rukanka kuri uyu muvuduko ugomba kumubwira ati wagwana ibyagenze gute magarare we magarare hagarara calm down. mwatuje ni ikicanyi mwatuje gifite imbunda no magarare uyaramureba wahagarara ukambamo kigwagarara ngaho katariya ku muhanda uhagarare bagira batyo bakatanu abapolisi babari inyuma mu masaha n'injoro do polisi nyine ihagaze ubuduha nabwo bahita baguhagarika byibuze reka nkubwire amagambo All I need is for you to take me to my mother so there's ataroni nagira ngo umfate nka nyoko no reason for anything horrible nta kintu kimwe ugomba gukora giteye ubwoba before anyone to byose ukora Just look. ukora ibintu utabuze kunshyira mu byago I will shoot you so fast and bitari ibyo ndaza kukurasa nirukanse back of your goddamn skull kandi ndakurasa mere inyuma ndase mu rutirigongo will splatter urabyumva over there. utibeshya ngo uneze bariya abapolisi kama mbaye urumva utaza kwicuza impamvu atumye ubikora Good time. ticuza aya hebe
do polisi avayo, umupolisi avayo mu masaha n'ijoro. Polisi yakoze bona akora idigi akora itama do polisi mu masaha n'ijoro none ntabwo yakubura icya wagwana arare we manura ikirahure waruzingura polisi manura atyo. License and registration, please. Dukeneye ngo muduhereze perime yanyu sha. Right, 1 second. Seconda rimwe. Why we're being pulled over? Ese nkubaze kubera iki muduparikishije? Sure you can ask. License and registration. Wabaza naribi. Dukeneye kugira ngo muduhereze perime nta kindi. Asking permission to ask the question, isn't that the Ndimo uri murasaba perime nkabaza ikibazo. same as... Nta muntu urimo arasubiza hagati yanjye nawe. Ari perime nayo? Ikibazo nkubaza ntabwo gisubiza? Wa mugabo we wari warengeje umuvuduko w'111. Well, wait, what about the, what do you call it? The flow, right? The flow of traffic? License and registration. Dukeneye license cyangwa se perime yanyu na registration. Not asking again. Ntabwo nongera kubaza. Well, if all the other cars are going 10 miles over, you gotta do Ese ko hari n'izindi modoka zigenda zirukanka. the same. Nimuzibaza ibyo ngibyo. Cause a traffic hazard. Ababaye twebwe murarondora. Twebwe uretse nibarize. Just asking a question. What's wrong with it? Mfite ikibazo ndimo ndabaza. Hari ikibazo kibirimo? Sir. Yarareba nyakubahwa. And you're gonna have some Ikindi kibazo trouble. uraza kujya mu bibazo. Oh, no. Oya. Trouble. Nyagasani winkira mu bibazo. He's Mr. Big Police. Ndakwinginze polisi munini. Man, anything but trouble. Icyaje cyose cyangwa ikibazo. No, wait, it's okay. Ntabwo uretse ni sawa. Not a thing, though. Ntabwo ariko bimeze wibeshya. Oh, isn't that a real thing? Ndibaza kubera iki abandi bantu batambukana mu gikintu mubabaza twebwe mukaba muri kutubaza amaperime. Out of Ngo twarengeje umuvuduko. car. Musoke mu modoka. Musoke mu modoka. Out of the car. Mu modoka muyive mu mujye hanze. Nyawa. Are you fucking Hanze modoka. crazy? Wasaze. A simple question. That was Nabashije akabazo koroshye. big cock. Nabaza umupolisi w'inkoko. Cop just told me to get out. Akura imbunda musohoke. Musohoke. Cyangwa nase. Iki. Step out of the vehicle now. Ba indani mu modoka nunanga. Just Number. okay. Kora ibyo mvuze sawa. No, he's too rude. He's way too Oya uri murakabya. fucking rude. Wa mugabo ni uri murakubagana pe birenze. I'm not gonna Donna. afford that type of behavior. Ntabwo nibuza kuguhereza. What? Inyenyeri ikukora neza. Habaye iki? Shoot me, man. Urandasa mwana. Urandasa. Get out of the car. You're gonna shoot me in front of Urandasa mwana. my friend here. Kubera ko ndimo nabaza ikibazo. Out of the Ntabwo turi inshuti. fucking car. Because Va mu modoka. cock. Abagabo batonganye amasaha y'ijoro mu polisi. One. N'ikigabo. Ahita ahamagara atabaza abandi. Wege inyuma yanjye. Inyuma yanjye. Tarasa umupolisi. Mbere ya mbere atafungura ajya hanze. Nicolas Cage Nick Coppola. Avayo. Aza hanze. Yebe. Umupolisi bahise bamuturitsa ku kanya. Babikoze amaze gutabaza. Yebe. Mu masaha n'ijoro. Agera cya? Akurayo. Fire. Nabyo imbabazi wa mugabariseri. Umusore yahise yumirwa. Cyakwa. Ahita abona ko bya bintu biri seriwe. Byatangiye gahoro. Yahise abona ko ibintu biri eseriye. Aya. Kano tugatura uwase w'ininja. Kuri bariyeri mu nzovi. Bamugero 5-5. Tunagatura uwo bita Karine. Karine. Tugatura Celestin nawe ni kuri bariyeri. Tunagatura Mugisha kuri bariyeri. Yo. Tugatura DJ G ku Kivumo. DJ Eric Nsanga. DJ Dani wa Mipango. DJ Kasim Kabagereho. Yo. Uyarumiwe. Mugabo rangana umwicanyi bya nyambyo. Nta mikino afite. Hano nutangira kuvuga ngo se ndongera kuvuga iki. We. Kera namukangu yari kanzu nyangazana. Only not the speed. Nari nakubwiye ngo we kongera umuvuduko ngo urenze. I even warned you once. No, twice. Nagwaye gasopo. Rimwe birenze kabiri. Speed. You wouldn't listen. Nari nakubwiye ngo umuvuduko ugabanye. You Wa mayi gasopo. I told you a couple of times. Nabikubwiye inshuro zirenze imwe. You warned me not to speed. Why are you being such a cock about it? Jesus Christ. Mana yanjye. Past, I always say. Wewe isenga Imana hano Imana ntabwo irimo ndi kumwe nge nawe. Although other Imana ntabwo iri hagati yacu. really just say Maramba. the same thing from No. perspective. Kigabo kiri hano ntabwo cyemera Imana njye akanamana. Da. Go back to Galleria. We gisubira hakurya muri gallery. Galleria. He's just doing his job. Uriya mupolisi urashe yakoraga akazi ke. Nta kindi. Urebe.
He was an authoritarian little prick. uriya muginga yari arimo azana ingoma y'igitugu kuri twebwe abantu bo mu muhanda. Yakoraga akazi ke byose yakoraga. Wumve none uramwishe. Up and drive. Wambabarira ukaziba ubundi ugatwara tukagenda. Wife and kids. Shut up and drive. Asanga yari afite umuryango n'umugore. I could have just destroyed Ziba utware. the whole fucking family. Hasi ntabwo wari kumurimbura. Urimbuye umuryango wose. Hey! Destroyed a family. Umuryango wenda urimbuye nyine. I destroyed a family. Ndabarimbuye Nikolasi. Ndabikoze ndabarimbuye. Aya, ndabarimbuye. Urebe. No. Drive. Twara rero kuko umuryango ndawurimbuye wasanga nawe mwishe naba ndimbuye umuryango wanyu. Uya ntabwo ntwara. Akora imbonda. Ntabwo twara. Oya, ako gatako ndahita ntwara nirukanka. Ndinde ubihakana. Twara. Aya! Cyakwa! Faya. Ndatwara. Next one goes to your face. Irindi sasu riraza kunyura mu maso yawe, mu gasura kawe. Drive. Twara rero. Umbaza umugabo atwaye undi mugabo hehe. Ayo. Sanga ari babagabo bambaraga we. Do. Uyu yarumiwe yikangamo. Bantu mufite amamodoka mugenda nijoro ngo muri gutanga amarifiti do. Uzarifiti Nicolas Cage. Agukoreho utuntu tw'ubufindo. We, twarasa. Umugabo yagize atya, binjira imodoka, polisi baramwishe. Bacaho batyo. Biragenda gute? Aya basi. No. Arimo kakagira ati bundi naba mfite icyukundo rwa rudahari. Umunsi umwe ni njyenyine. Aba ari umunsi umeze nk'ukuzimu. Niyo aba ari ku manywa bimeze nk'aho ari nijoro. Do. Byingari yana banicaye yegamye akaguru ko kandi akarage n'azungu zine. Waza umubaza iki? Ambega umunyamurava. Uri umunyamurava. How did that happen? Nangiye kwibaza bino byagenze biti. One for being such a whiny little piece of shit to someone. Uburyo byarangiye wisanze mu mwanda uri kumwe n'umuntu utazi. Utwaye ifarasi. No. Bacaho batyo. Ndebere. No. Ko dutangiye tunakomeza. Bara turatangiye. Aya. No. Bagize batyo. Bacaho. Bucece wiki. Urandeba iki? Ninywera itabi. My mother, the hospital, didn't I? Nakubwiye ngo mama wanjye nawe yarapfuye rega. I tell you this? Sinabikubwiye ko mama wanjye yapfuye ibyo kumbwira. Umugore wawe n'abana bimbwiye iki? Uyu ni umwanda. Kubera iki? Do, hari impamvu runaka? No. Agenda areba ikigabo barimo baranywa amatabi. Kirimo kiranywa amatabi ikigabo girana. Agenda gicunga bucece. Tell me. Wembwira. Mbwira. Ati wembwira. Do. Plain and simple truth, is that what you want? Atarega ibintu babyoroshye ukuri ko kuragorana. Nibyo ukeneye kumenya nkubeshya pana kubwiza ukuri. Yego pfa kumbeshya ndabyemera. Although the truth is rarely plain and never simple. Ati ukuri kose umuntu akubwiye umuntu hari igihe bisabe. Asanga bitoroshye. Urumva hari igihe ubwiza umuntu ukuri ugasanga ntabwo byoroshye. Ntabwo nakubwiza ukuri ko ikibazo mfite. Urimo ni utabura cyari kare. Dukomeze tugende. No. Kigabo bakizamurikira ure berekere. The next exit. Ndakwinginze nitugera handi ku ruhande nabwo parike. I'm famished. Maze kurambirwa. Parike bazo byawe. Urebe. Mugabo kureba. Asa ikibazo ufite ko nkubwiye ngo uze guparika. Hari akabazo uri nako. Urebe. Do. Aya. Mugabo hari akabazo ufite ko nkubwiye ngo uze guparika nitugera imbere. Bava hakurya. Do. Ngo bagiye muri Beverly City. No. Ndimo ndakumva. Ibyo utekereza ndimo ndabyumva. Uravuga ibiki? Hari ibyo urimo urakora reka mu bwonko bwawe. Nubwo utabimbwe. Kinda twaye.
oya urimo uratekereza kuba iyi modoka wayikoresha impanuka. Ibyo nibiba Real careful, born trauma to the ugomba gutwara witonze, bitari ibyo utaza kurwara trauma mu mutwe wawe. man your age. Abagabo bari mu myaka yawe barwara trauma. Umugabo ajagira asota imodoka wowe ava mu modoka rebe, ava mu modoka ikikirwana n'imodoka ndebere kirayiparika hano, kirayiparika. Umugabo gusa yagiye gusaguye nabi my friend, avunitse urutugu. Aya ikigabo cy'ibitekerezo ko umugabo arimo arashaka gukoresha impanuka imodoka, yahise yivamo, ikigabo nacyo kivamo. Bene Adamu ko badasanzwe, ko bakomera guparika mu modoka irimo iragenda ukayibamo. Gatekereza izuru ryanjye urarivunnye urakiryaho. No, uvunnye izuru ryanjye. Umugabo nawe avunitse akaboko, rebe ni urutugu we, kuko agwishije urutugu rurakutse. No, igihe cyo kugakode akunda fresheri, arabanza yitera udufresheri. Uyagize atya ndapfuye, ndapfuye. Telefone irasona, yumva telefone isona, telefone yahitaye mu modoka. Halo, umeze mute? No, it's on the other line right now. Oya ari kundi murongo utari uyu nguyu. Umugabo wawe ni umugore wahamagaye umugabo. Ninde njyewe? I work at the gift shop. Dukorana hakurya. Warehouse. Twanavanye ku bitaro. These are my landline. Harimo arakoza telefone yanjye, Reception. iye nayisigaranye. But I am glad you called. Ariko ndishimye ko wahamagaye. Umbe You wanted me to ask you what room number you're in. arimo arababwira ngo ninkubaze ngo ni mu kihe cyumba nze nkurebe. Okay, Sawa ntaribi. I'm sorry to hear that. Umbabare ko wambyumvishe, Painful. ariko biteye n'agahinda ko wambyumvishe, nkumva icyumba urimo nkamenya ngo ni icyumba. Umugabo yarabyumvishe. When my Umugore w'ikigabo kimenya icyumba arimo, umugore niwe ukivugiye. pressure on her. It was bitching. It was a golden shower explosion cascading down Yo, her face. kigabo kimenya icyumba umugore arimo. Uyu yarababaye, ndapfuye, ndava. We gira You too, lady. gerageza. Uyu arahaguruka. Nureba se, nureba akaraga imbundani Nikolai. Like that? What do Ibyo urabikunze? you think? Uratekereza iki kuvunnye izuru ryanjye? Ndacyari mwiza. Umugabo agira ikintu bita For this night. ese ibi nari mbikuriye muri iri joro. Now you break my nose? Bwa mbere na mbere izuru ryanjye warivunnye. I wanted to be 100% sex tonight. And you Nari nkeneye ngo uyu mugoroba mbe ni sexe ijana. cut that in half. I'm Ariko urabyangirije. Ubu nsigaye ni 50% kubera izuru ryanjye uvunaguye. I'm Edward G, see? Jewe banyita Edward G. Ntabwo bibona. I'm Edward G. Robinson. You Banyita Edward G. Robinson, mugabo wagira umusazi. can't kill me, see? Ntabwo hanyica, ntabwo bibona. Hey, Yo kandi kemesi. Chakwe. No. on, sugar. Ngwino sukari. Ngwino. Come on sugar. Come on, let's go. Gira tugende twerekere wawe. Twerekere. Ndebere. Nyo. Koma rimwe haruzingo. Haruzingo. Ayo. No. Don't do that again. Wongere gukora ibintu nka biriya nanone. Fuck, umugabo nta jambo ari kuvuga adashizemo fucking. Abayo. Nusongere gukora ibintu nka biri mvuna izuru. Afata umusore aramwerekeza. Ameze neza. Tell me she's okay. Mbwira nimba umugore wanjye ameze neza. She's mine. Umugore ameze neza. First woman ever to go into labor? Waba uzi ko ari we mugore se wanyine ugiye muri laboratwari bagiye kumubaga agiye kubyara? Ntabwo ari we gusa. Complications in the past. Ati rwose yahuye n'ibihe bikomeye cyane mu gihe cyashize. I need to be there. Nyine ko amari kubwe. Why? Twara se. Twara ibyo utwara. No. Twara ibyo utwara. Umugore wawe namenya atuye none. Cyumari. Cyakwe. Arabanza. Pigo. David Chamberlain, you David Chamberlain. stud muff. Umusa ntabwo usanzwe pe. Wonder how many blue Waravunika warangiza ukongera ukigarura urutugu ntabwo usanzwe pe. Aya. No. Debere. No. Akono.
binjira imodoka baciho. Aya cece bucece kwikomereza ngo bari kujya muri Buda City. Real nice. Iri joro riragaragara neza, Suspicious, ariko umugore ndatekereza biramucanze. Nice. Ariko ni byiza. She wanted to Ntabwo akubwiye icyumba. know why you weren't at the hospital. You're Yarakeneye kumenya kubera icyo utamusanze ku bitaro kwa muganga mu gihe arimo arabyara. concerned about that. Nawe bigaragara nkaho yitaye kubera iki uri hehe, ariko ibaza uri he. Wow. Nta nuko uzi na furo arimo wikabya. Akana gashasha mugiye kwakira, It's a brand new baby. mugiye kubona brand iri niyo. How exciting. Yakana birashishikaje. Kigabo, And you happy? urishimye Objectively speaking, cyangwa ntabwo wishimye? I've had a happy marriage. Ese n'umugore wawe ubundi mwarasezeranye cyangwa ni kopokopo? Turanishimye, twarasezeranye, turanezerewe cyane rwose, turanezerewe. Hakono no. Yeah, we're happy. Yego njye n'umugore wanjye turishimye. No. Bacaho batyo. We're only happy people we know. Rimwe na rimwe nige tunibwira ko ari twebwe abantu beza bishimye babayeho ku isi, njye n'umudamu wanjye. Ndetse hano do uyarakireba I've been happy. kiwe, ntabwo nigeze nishima mu buzima bwanjye. Umbe Why? uzi impamvu kubera iki? Because Ni ukubera ibintu by'imirasire. Umbe ever since I was a small child, I've had a kuva nyiri akana gatoya stuffy nose. nabaga mfite izuru abantu bose basebya baseka, And even at the tender maze no kugira n'imyaka age of 2 yisumbuyeho. years old, I knew the cause of my stuffy nose. I could see it in my dreams. Uyu mugabo izuru ryanjye nabaga nzi ko ari izuru rizaba ryiza abantu bose bakarikunda, ariko wapi, ntabwo ariko byagenze. Abantu barandebaga bati dore umugingo ufite izuru ribi. No. And the mucus man was a skin None nawe uraje urarifunnye. head and a brief. Bigiye kuba ari bikurusha. I could see him in my mind's eye, Aya going up, ntabwo nzi n'ibiki bijya mbere. up in an elevator, brief. No. And he glided across the floor, Umugore wa mukobwa wa mbere nabonye nashaka kwiteretera, almost twari like twajyanye ahantu, a arancika afata briefcase yanjye trail. arasimbuka, nibwo menuka kumubona. And he got to my Urumva narigeze mbaye igihe cyiza mu buzima bwanjye nezerewe cyangwa nishimye, ariko scooped out a handful ntabwo nanezerewe habe namba. of them into my Nawe uraje umenya izuru ryanjye. Umugabo afite ikibazo cy'izuru rye bamenaguye. No. Ciao. No. Roadhouse Diner. No. We dushaka ahantu tujya kurya, ndashonje. Kigabo bagomba gushaka ahantu bajya kurya ngo arashonje. Go there. No. Yakurya. Kiba gituje. Nta bintu kijya kigira intambara. Kiba kigendera kinezerewe, kiri powe, kiri na poweri. Aya urebe umugabo bahagiye amasaha n'incuru, bimaze kuba nka saa 5 z'ijoro, bamufashe saa moya top saa n'incuru. Babonyagaho ahantu bagomba akira. Banza wihanagure twinjire usa neza. Akirose hanagure. No. Hanagure. Bavayo bagomba kurya, barakwereka hakono hari akaresitora, ni abantu bikorera amasaha n'ijoro. Bavayo yamutunze akatako. Binjira hakono indani, Nick Cage yashimuse umuntu. Yashimuse umuntu umugabo. Twicare kuri tabure iri hakurya. Urebe twicare hakurya. Doraga akaretora binjiyemo, harimo abandi bantu. Mana yanjye ni umwanda. Harimo n'agakobwa. Arabanza agatago ko agakenyereraho. Noneho nyumva hari umugabo
A very, very important man umugabo w'ingenzi who was waiting for our arrival. utegereje ko tugera hano. uwo mugabo So, well, rather not for us as much as you. He's waiting for you. ati njye yarategereje, ntabwo yari azi kuri buzemo, aragutegereje. ariko nawe His associates uwo mugabo turimo turakorana were the ones who found you in the first place. Except they found the wrong guy. Now, wasanga umuntu urimo uravuga atari umuntu wa nyawe. the initial plan none ahangaha reka tujye ku mupango wacu. was to drive you all the way to Boston, but this old ibyo byaba byo kuvuga ngo uraza gutwara ujya Boston, ibi byiteguye. fucking Nick, he was too antsy. He ariko umugabo ngo ni Mike, ni ikigoryi, couldn't wait. He was like a ntabwo yategereza. child on Christmas Eve. ameze nk'umwana wo kuri Noheli. So we flew out tonight to this private airstrip in Boulder City, and that's where we're going. ati niyo mpamvu turi kujya muri Boulder City kubera ko dukeneye umuntu. I hope that answers some of your questions. nizere yuko ibisubizo wabazaga ubisubijwe, sibyo? no wari umugabo bagiye kureba. ndebere Substitutions. mana yanjye, ibintu ntabwo bibaho. wabyizera ko uyu muntu ari uyu n'uwawe yari umwanda? You believe ibiciro byiyongereye by'igipolisi ntabwo mbyumva. you? Hey, you're not listening to me. ntabwo urimo urangije ibyo ndimo ndakubwira. akagabo, Okay, I'm gonna tell you a story, reka nkubwire inkuru, and you better listen. kandi iyo nkuru ugomba kuyumva, wabyemera utabyemera. Upon a time, kera habayeho, many years ago, imyaka myinshi cyane yashize, habayeho there was a bookkeeper from Brooklyn hari umugabo warindaga ibitabo waturukaga muri Brooklyn, living in wari utuye mu majyepfo ya Boston. South ni inkuru. Boston. And the bookkeeper ndetse uwo mugabo warindaga ibitabo was working for a hard-drinking Mick Catholic named yarakoraga cyane, akanywa pe akanywa. Jacob Sullivan. bamwitaga Jacob Sullivan. Was waiting for me. niwe unegereje uwo Jacob Sullivan? Yeah? yego, niwe ngutegereje Jacob. So the bookkeeper meets uwo mugabo warindaga ibitabo a nice Bostonian gal, yahuye n'umugabo mwiza uva muri Bostonian girl. falls in love, barakundana, gets married, has barabana, a baby. babyara abana, Cute little girl. babyara agakobwa keza. wumva, Okay, when this waitress asks you what waba uzi ubwo imvura yagwaga? happened to your face, narabashe ngo nukubera iki nakigiye wagaga nakubaje ngo isura yawe yabaye iki? nabyo nakubashije. you should tell her ndagira ngo nibwire wa mukobwa you fell down the stairs. yuko agomba kujya hasi kuma niyangane. ubwire wa mukobwa ko waguye ku ma esikariye ubwo twazaga hano, aricyo cyakubayeho. yumva, I fell down the stairs. Say it, try it. we nimba ukeneye kuguma hano wagume ntaribi, I fell down the stairs. ariko basi mubwire ko waguye ku ma esikariye adatekereza ko aricyo nagutwaye. Fell down the stairs. That's right. kiri naguye ku ma esikariye, yego nibyo ndimo navuga. Stairs, you mubwire ko waguye ku ma esikariye turimo turazamuka. stupid clumsy shit. urumva, akaba ariyo mpamvu wangiritse. mubwire gutyo. kobwa vayo, I fell down the stairs. naguye ku ma esikariye. Fell down the stairs. yaguye ku ma esikariye. we umukobwa n'umusore we You fell on the stairs, but then what yaguye ku ma esikariye. happened to you? none we byakugendekeye bite? I was at the bottom of the stairs nanjye narindi ahantu, when he fell. nanjye ngwa ku ma esikariye, niyo mpamvu izuru ryanjye ryabunini. umugoroba mwiza Or is it morning? I'm not cyangwa igitondo cyiza, bivuze ngo baraye bagenda. for sure what to say during this witching hour. nta nubwo nzi icyo nababwira nyibabona muri aya masaha. mbabwira umugoroba mwiza cyangwa igitondo cyiza. urebe to Coffee. Black. muko dukeneye agakawa, kandi agakawa k'umukara. And for you? kawe we tuguye iki? ukeneye iki? For you? wowe ukeneye iki? The nanjye nyine nk'ibyo. And just so you know, the special today or hano hari ibintu byinshi cyane biri special tonight. iri joro. nta mpamvu yo kuvuga ngo ukeneye ibyo mugenzi wawe arimo aravuga, nawe wakwitiramo ibyo ukeneye, With basically in the milk, ntacyo bitwaye. is of rye, mayonnaise, tuna, no hakuno tomato in each, and melted mozzarella. ababwira ibihari. What happens if I want cheddar instead? ese ndamutse nshatse icyo bita cheddar nayibona? dore hano, dore hano. Who happens amategeko yacu nayangaye. to be the cook? Who happens to be back in the kitchen right now? No shit. So ibyo ukeneye ntabwo wabona, ntabwo najya mu gikoni ngo njye guteka, urarya ibihari. he is serious about uya this. ari seri ku bijyanye n'iki gipolisi akeneye. No substitutions. iyi ni bizinesi, ntabwo ari ibintu turimo turavuga gusa. uya ni bizinesi. That's a nimba tuje guhaha ubwo uratugurisha. But maybe I'll slide you a ubwo nibigenda gutyo ndaza kubareka mwigendere. of cheddar under the table. nimba mukeneye ibyo mukeneye bikaba bidahari, gusa nkora iki? hano
That's No. very sweet of you. Ibyo ni byiza muko. I'll go get those copies. Reka mbazanire ikawa niyo ihari. No. Kwinzara irimo iravuza ubuduha. All right, back to our story. Sawa twigarukire ku nkuru yacu rata. So what happens is this. Ese byagenze gute icyo gihe? The bookkeeper's 9 to Wa mugabo warindaga ibitabo 5 back down. wari ufite 9-5 He was doing the books. yarari aho ibitabo bibikwa Associates. But the associate gets a little too fucked. ari kumubarira inkuru ziraho ngaho zidafite icyo bisobanuye. So when Jacob saw Umugani wa nyashya na baba because Chichi. we're good friends. So the bookkeeper's wife and daughter visit her mother, and the associate comes over. They have some drinks. Iyi nkuru ikintu arimo arashaka kumubwira reka mpite nyibabwire. Ati birashoboka ko umuryango wawe Few souls. waza kuza kugusura hano One of them puts a mama at the back. n'abana. Pulls the trigger. Ibaza icyo nakora nakurura turiga You, when we get to Boulder City. nkabarasa. Haya kubabwira inkuru ariko nanjye nyine nkahita numva ibyo ashatse kumubwira. Open face tuna milk from me. Swap them. Wambabara ukagira ukuntu akantu mfungura ku bwanjye. Mozzarella for Hari ako nyine nyine yucidari. damn creep of a book. Ndakunyine ndashaka muri amasaha n'ijoro. You. Wowe kobwa bazanira kakawa anjye ntacyo nkeneye. Oya gira icyo utumira. Koga yikangamo ntabwo nshonje kubera ikintumira ko nashonje. I want you to order something. Ndagira ngo ugire ikintu utumisa. I'm not hungry. Ntabwo nshonje ariko. What do you mean you're not hungry? Urabagiwe ntabwo nshonje. I'm not hungry. Icyo mvuga ntabwo nshonje. Get something for the road. Basigira kufata kugumuhanda wapi. Order something, you stupid. Ntabwo nshonje uya gira ikintu utumiza. Da uyarareba nyagasani. Abari hano bikanga. Umuntu uri kubwira umuntu ngo natumize igiporezo ku ngufu umuntu w'umugabo. Uyu muntu n'uruhinja. Bari kubwira ngo atumize. Hano byibaza. You want cheddar? Nzanira gakonje. On that mozzarella. Wowe ugomba gutumiza icyo kurya ntabwo ngira ngo nutware uze kunanirwa bitume ukora impanuka turi mu mana. Nanjye nyine cheddar. Sawa. Kobwo ubwo babaye babiri reka ngende nyibakorere. Nicky Coppola, Nicolas Cage. Okay. I've been thinking about what you've given me so far. This Nahoze nibaza ngo nigicyo buze kuma. pathetic and phony biography of yours designed to garner sympathy. Ndabona rwose uburyo umezemo wa mugabo we. Icyangira nkawe umuntu utikwa n'inzara ari kugenda reka ninywere. And to think Reka ngureke wicare. more sympathy. Jembe nitamo birakureba. No. Bullet to the Kigabo. always prattling on about Umugabo anywa isukari we. the fucking son that. Anywa isukari isukari umugabo. That strikes me as No. Yasutse udusukari n'udusukari. deaf. Mjinga we ntabwo uri igipfamata. Cyo nkubwira ntabwo byumva. Yebere. And I wait for the sun to go down before I Teka ryose nabaga negeje ngo izuba rigende rirenge. start drinking, but today Biruko nangira kunywa. I've been drinking all day. Ariko uyu munsi nanywa uyu munsi wose. Ask me why. Mbwira kubera iki mbaza kubera iki. Do, ananywa nabi. Me why Mbaza kubera iki nabyo bimbaze. I've been drinking all day. Kubera iki nanyweye umunsi wose. Ask me. Mbaza. Do, nabyo bimbaze. Rebe. Aya. You know, Umugabo yakasiriwe. I do think Ugiye gucyara kumwe n'umugabo yamushimusa mutwara. Byatangiye nimugora nka samuwe. Wishimye bingana iki mugabo? you've got the secret fucking happiness. Ese byishimo byibanga bimera bite? Wishimye gute? Homba, New wife, new umugore mushyashya, son, umwana eternal goddamn love. ufite n'urukundo bagukunda. Bimeze bite? Ndakwinginze. Please, Ndakwinginze. who do you think I am? Uratekereza ubundi ndinde? Homba, Who? urinde. Mugabo aramubwira ati ubundi uratekereza ndinde? Cyakwa dore Nicolas. Ya nikanga mu nyagasani Yesu Kristo. Yarigize vampire. Mentioned that earlier. Uriya musari vera tambona ameze gutya. Do you know what that is? Wabuze icyo basobanuye? It's European folklore, Iyi ni imikino bakora muri Europe bayita European folklore. noting a particular time of night
when all the supernatural creatures slither icyo gihe mu masaha y'ijoro ibiremwa byose bidasanzwe out and run amok. And I biraza always liked that. I liked ibyo bintu nabikundaga the idea of crazy. icyo gihe we Interrupt me. reka mvuge mugabo ni umusazi uravuga mvuga ziba ninjye ukeneye kuvuga They're off at the mouth. You got kubera iki buri gihe ndimo navuga ukaca mu ijambo stuck in your mouth. nyagasani ziba bantu barikanga Shut the fuck. mujyos nyagasani bano bikangamo na haya chakwa akura ipingu azirikana rebere akura imbunda sasa rebe kigabo kivayo kiza kuri wagwana nari ndimo nkureba sibyo ngiye no kukurasa sibyo urimo urabyumva yego ndimo ndabyumva no kigabo kivayo kigeze hano kizinani mu gikoni kazani Give me your cell phones. mumereze telefoni zanyu mume telefoni zanyu sibyo No, it's not too much trouble. I would ntabwo hano ndimo ndakina appreciate it if you could stand behind the camera nanakwishima muramutse mugiye nyuma y'ibi bibazo where I can see it. And ariko mu gihe cyose ndimo ndababona I don't need ibibazo tubirimo twimbi what this gun does. murabyumva ibibazo twabigezemo tayari Okay, how much longer do we have on those tuna mills? ese mumaze igihe kingana iki murimo murakora ibyo twabatumye Just a few minutes. ni iminota mikeya cyane I want them done in 5 minutes. ndabigira ngo byose mu minota 5 mbe mbibonye Come on. nawe ngwino iminota 4 You got that? ntabwo ikiri 5 Nobody puts moats. igiporoso cyanjye ndagishaka urumva teke vuba leta ikababwira ngo amasaha ya saa 6 z'ijoro mwese mwe mwageze mu rugo mukabihakana ngo mushaka kurara mu kazi hari igihe uzahura na Nicolas Cage hano ndirimbo iki kiririmbo n'ikibi nacyo ashyiramo no iyo wantu undi ni wowe wacu uyu baramuzirika kwikira ariko tubyine ntukavuge ku bijyanye n'urukundo iri joro karirimba ntukavuge ku bijyanye n'urukundo ntukavuge ku bijyanye n'urukundo rwa nyarwo kuko ibibazo byose mu rukundo burya biba birimo ake sunda niki Nicolas Cage sunda wowe mubona ake akabari yaragushimuse karagenda kabake ake sunda ni ikigoryi abantu bundi runiko rugo rwanyu uru narushimuse mateka uyu yarabibonye umugabo wamushimuse ni umusazi abana n'uburwayi bwo mu mutwe w'umugabo abana nabwo sawa I decided that we should play a little game. nafashe umwanzuro ngo nyine dukine umukino Stop the umukino tugiye gukina bawita ngo ni stop the phone. The phone. Just go. We leave everyone else out of it. waretse nkagenda ko nyine kujya mu rugo nyine kujya gura umugore wanjye. I want you to tell me the truth, the whole truth, nothing but ndagira ngo umbwize ukuri kuri kose. the truth to help you. nta kindi nyene ukuri. God. ahari biraza kugufasha n'umbwize ukuri. Mwamba Minute right now. uyu ni umuntu utanguhaye mbwize ukuri. If you don't tell me the truth, nutambwize ukuri kuri umugabo akeneye sinzi bari ukwiki. I am gonna kill your little ndakwica waitress friend. mwicane na bano bantu barimo hano bose. I am going to kill Mr. Happy Truck. ndaza kwica Mr. Happy Go over there. Truck ndamwica. And anyone else unfortunate enough. na buri muntu wese ndibuze kubona nimbica ndaza kuba amazi nawe ndamwica. ndabikora mbwiza ukuri. Ready? uritagoya. Rabbit foot hano mfite magic rabbit urukwavu rwa maji. says go. Pick ngaho mbwira numbeshe urukwavu iki kirenge cy'urukwavu rwa maji uramenye. the truth. You mbwiza ukuri the truth. bwiza ukuri nta kindi. You have no idea what you're talking about. ibyo urimo uravuga ntago mbizi. No.
oya wibeshye This is where the game gets kuko ndabizi ko ubizi ruin it. wibyangiriza ukangiriza umukino wanjye. Aya I never got your name. nta zina ryawe nigeze mfata sibyo sinanarizi sinzi witwa nandi. Oh Let's just get out of here, just you and me. reka tuvane njye nawe. Oh, you sound kind of cool there. Oh my hakuno ndabona umaze kuba superhero pe umaze kuba intwari. God, so mana yanjye ni byiza cyane nabyo. almost like you've had a gun on you before. ko mbona umeze nkaho wigeze ufata ku mbona mbere musore. wayifasheho telefone gifite telefone y'umugore we. rebe no. Well, let's just make sure everything's okay. reka tubanze tumenye ko byose bimeze sawa. Honey, bebe Since we have not gotten a response, we are giving you a final courtesy. She's doctor's probably. ari kumwe na muganga umugore wanjye. yeah, sure. yego ari kumwe na muganga umugore wawe. Boy. hari birashoboka But then again, maybe not. ariko nanone birashoboka ko yaba atari kumwe na muganga. Maybe something did happen. wenda akaba ari cyabaye ku mugore wawe nabyo bitekerezeho. Say, don't assume the worst. iteka ryose bajya bavuga ngo ntukajye uvuga ibintu bibi Why? ntukanatekereze ko ibintu bibi bitakugeraho. uzi impamvu kubera iki? Times, rimwe na rimwe the worst is exactly what you should assume. ibintu bibi nabyo ni kimwe mu kintu ugomba guteganya ko kiri buze kukuba mu munsi runaka. bakiraho cyakwa haruwaje ni umugore n'umwana bingerana. Oh, shit. pega umwanda Oh, shit. umwanda mana yanjye. You know, the waitress is going to be back any second. Tuna we uzi ko haje abandi bantu muri kano kabari. smells cooking. bino bintu biranshishikaje ntenzi ko arumva hari abantu bake baza kuza none hari kuza abandi. My own time. ndabona itara ryanjye ryatse narinze nshyiraho buje. You got me confused. ntabwo wa mugabo urimo urancanga. Telling me. Yeah, we mbwira I'm trying to. ndimo ndagerageza nanjye kukubwira. Stop the phony. Stop the phony. Tick, I don't know what to tick. tell you. arimo arakina. The truth. That's it. Just mbwiza ukuri niko nshaka nta kindi. the truth. Tick, tick, tick. You mbwiza ko I'm someone that I'm not. urimo uratekereza ko n'umuntu runaka nari we. Why, may I ask, would you think that kubera iki ndimo ndakubaza? I think you're someone you actually... uratekereza ngo ndimo ndakubaza ngo uri umuntu kandi utari we? Did you not just fucking hear me right then? wa mugabo ntabwo wanyumvishije neza. Well, then would you... nakumvishe. do me a favor? nimba wanyumvishe rero ngira ka faveri Would you please stop saying what? ukareka kuvuga ngo what byo ni ibiki? Okay, Eh? you should prepare yourself. itegure ku bwawe Mindset. ugira ubwonko butekereza. That way it won't be such a shock urumva when it happens. mbwiza ukuri habaye iki? The worst byabaye ryari is what I mean. bitari ibyo. nyagaza cyakoze nike Get akajisho we shaka ko nike ari gukina filime muri iyi minsi. urebe that way it won't Whatever. be a shock ewe arabumagoze when it happens. arabumagoze byabaye ryari? ibyamubaza uyu mugabo nta n'ibyazi. The worst no iwana is what I mean. iwana Want me to say? Just tell me. mbwira urimo uranekerezaho iki? ntunseke. no Changing your tactics. ntabwo urimo urahindura tekinike zawe Not even a little. It's habe na gatoya. fucking mental. ufite ikibazo mu bwonko. Buddy! nta mugingana Who do you think I am? ntabwo niwo bitekereza ko niwe. I haven't even told you who I think you are, so I have to ntabwo nigeze nkubwira ngo urinde. know you're not who I think you are. ahubwo wabwiwe n'iki ko nzi ko hari icyo uri cyo utari cyo? Take. wabwiwe n'iki? Okay, you know what? uzi ikintu kimwe Time's up. igihe kirarangiye. Unequivocally. igihe kirarangiye none angana kuba cyakwa amavonezoro cyakwa mana yanjye faya tararasa wapi Nicolas Cage do avayo faya wapi mwana ahangana nawe amukomiye agatwe y'agahanga mbika abantu barimo hano nutambwiza ukuri. Nicolas Cage Nicky Coppola aya uyagenda yirukanka kiramupima faya kiramuhamya no kiramuhamya. aya ngo afite ngo akarenge k'urukwavu rwa maji do cyarashe umugabo urimo hano mu kabari no kiramwica. urugabo ni urugome ruramwica. uyu arabireba agira atyo akuramo arongera ashyiramo. uyu arabireba byose we hakurya hari umugore ufite akantu
no kiri kumuniga mwirukanye kiri kumuvuna kiri kumuniga kimuvuna mwirukanye nikabwiye umugore n'umwana gindukiye mwakwirukanze uyu bamuziritse urugabo ruvayo urugabo ruvayo ku mugore n'umwana baje mu kabari imbonda urambwiza ukuri urinde urambwira urinde sawa yaremeye nimba uyu mugabo ari cyo atari cyo ni njyewe niko yavuze ati ni njyewe bano bagabo bapfaga iki ati utekereza ko ndiwe no ati niwe nureba se kuva kare kose gitambuka mu gipolisi kikabona ikigome n'inzara mfite gishyira hasi ni wowe yari wowe gira mwica yari wowe ewe nyagasani uyu mugabo nta nubwo tuzi n'ubundi uyu mugabo arimo kuvuga ni nyabaki ariko yari wowe James mumbe ni we witwa James aya ni we wakoze bino aya kigabo kirangiye kivayo mugore yiciraho asohoka cyo ndebere mugabo bamuteye akandonyi bamuziritse hano nta nubwo yapfa no kuhava kirangije kivayo kiza hakuno ntumbaze kiri gushaka iki ombedo ndagiye ntabwo wagenda mugabo ni umwicanyi hebe ndetse nta nubwo ari n'umwicanyi gusa ahubwo ameze nk'umusazi wari guhangana n'akameza hebe kigabo kiri kumwita James kandi yitwa Mr. Camberine no David kiragaruka ati yari wowe ntabwo nzi kubera iki uyu mugabo n'uyu nguyu barapfa iki hano hari uyitsimbye no gifunguraho urugabo rufunguraho hano uyu ari hano arimo ararwana n'icyuma no gutoroka ntabwo byoroshye agira atya aya wavuze nizere ko bizi neza ko nta kintu cyabaye hano wari wanambwe ngo ntabwo wankorera cheese ya cheddar urumva si wari wabyanze yego hari twabaye abana babi cyangwa twabaye abana beza hano karimo kararira nabaye umwana mubi I was being dick yabivuze mu imvugo nyine zimwe z'abarara I was being dick nabaye nyine iki murabyumva kigabo bakivunye izuru ndebere kimugirira imbabazi n'umugore kimugirira imbabazi abagabo bose cyabishe uyari hano akura agatelefone urebe akura telefone arahamagara 911, what's your emergency? wahamagaye 911 tugufashe iki hari umugabo He's killing people. arimo arica abantu umugabo He shot people. yarashe abantu uyari afungura gaze muri kaka resitora bari barimo afungura gaze no ebe anywa intore muri The diner. turi ahantu kuri diner Roadhouse. arababwira kuri Roadhouse diner arababwira ni resitora barimo yo kwa Murokoro uya cyane none
ahita hatwika. Dade, twakumvishe nyakubagumye wihanganye, turaje tukugereho. Agira ata cyakwe bamuziritse, ntabwo yapfa kuva hano. ipingu riba rihambaye cyane uko arwana. Kigabo kibanza kireba amanyinya, buriya manyinya nko ku bantu bakunda akantu k'akayoga, amanya nicyo kintu utapfa kurekura ngo ugende, kirahatwika. Haya umugabo kirahatwika, kiri kumwita James. Debere niyo yararwanye birakunda. James we, byaba byiza ugiye mu kuzimu, ntabwo uri bubyemere kujyayo. Uyu yikangamo kigabo ngo yitwa James, sinzi bapfike. No ndebere niyo kibona amacupa ya abana. Uriya mugabo ni umugome. Nagiye bamurashe, ariko nagiye. Umugabo ari gushaka ukuntu acika, bamurashe mu kaguru. No filime kora y'umukandara, ndaje ngo ukome wowe. Arabanza arahambira, amaraso arimo arava, ye gukomeza kumeneka cyane, ye kuva. Kigabo kirwamagara kiti James we, no we James, yebe James mujinga arimo arakora cyane. Gifite inzoga, gifite akabiriti. Hariya zeburari inzoga zaza zikomeye cyane, zirenze iyo umuriro uhuye nayo ziraturika. Mana yanjye ni umwanda. Ndimo ndakureba James we, ndanategereje usohoke mwohereze mu kuzimu. Kigabo kigize umusaruzi, cyohereza abantu mu kuzimu. Wowe umugore wawe n'akana kanyu gatoya k'agahungu urapfa. Ndabohereza mu kuzimu, ndagira ngo ukanguke none ngaha. Gifite amayoga. Nicyo gihe ngo ukanguke wa gatafari. Time for you to wake up, you ask all. Kanguka. Kigabo kirimo kiratwika. Ubundi uramuzi James we, uzi nawe nabaga, sinzi barapfa iki. Ndaje tubimenye mu kanya. Mwabibonye ko filime atari ngombwa gukinwa n'abantu benshi. Filime y'abantu babiri, Nicolas Cage n'uriya musore, murabona itaryoshye. Bata telefone James. Ndabizi urimo uragenda ukebaguza. Wayifashe? We urimo uranyisha. No kigabo cyatwitse. Sawa bino ngo nangirize ya nkuru y'umubitsi w'ibitabo we, cyamubaraga inkuru ntabwo irarangira. Cyatwitse. Ati ndabizi igice gikurikira uraza kugikunda bebe. Kiri kumwita bebe kubera ko igice cya nyuma kiravuga kuri wowe, kirakureba. Haya basi, kirakureba igice cya nyuma. Byose biragenda mu mipango yanjye. Ndabizi biraza kurangira umubitsi w'ibitabo agutumiye ngo muze muganire hamwe. Musore ngwino inyegera. Haburaga agace kamwe k'indorerwamo. Ngwino. Umugabo bamurashe mu kaguru, ntabwo ameze neza, arimo arahigwa n'urugabo ruri hano. Umugore wo mu bice w'ibitabo yaje anyura mu marembo. Ati ndetse umutangabuhamya yarahari kugira ngo amushinje iki rero.
So one problem begets additional ati ikibazo kimwe cyaje kubizamo problems, right? kikiyongera. Nikubwire And bookkeeper's wife begins to unravel. nuko umugore w'umubitsi w'ibitabo yatangiye nawe kwigira inkubaganye. She starts drinking. Atangira kunywa amayoga, She starts taking pills. atangira gufata ibinini. Ari nako kimushakisha, cyari kimugezeho gihita gikomeza. Telling the story to anyone who'll listen. Uba ugomba kubwira inkuru wa muntu uri buyumve. Do My wife, mugore wanjye James, mugore wanjye Nyagasani liability. yabaye umuntu udasanzwe, aranyihinduka. James we ajya kumushakira mu kabari. From James Levine. Ni nabwo buryo nakiriye telefone ivuye kwa James Reggie Levina. No bantu menza bari gupisha mituka mbaye nubwo tutari twabimenye. Mugabo ari kugenda bicisha mu migani biragoye kubisobanukirwa, ariko nimugire ikibazo murasobanukirwa. Aya twatangiye umugabo yinjira n'umugabo mugenzi we mu modoka amujyana amwerekeza mu ajya kwe. Mana yanjye ndapfuye sanga wapfuye utapfuye neza. Reka gumaho ndagiye. Uwo bari barashara cyariho ni muzima aranahumeka. Aya uyu nakomeza caho, bamushimuse amujyana mu mujyi. Ikigabo cyamubaza gatari kubundi mugabo ntago twahuriye muri Boston. Uwaba wakoraga iki? Nge nari umurobyi, nta kindi kintu wakoraga. Are you sure? Urabize fajya kumvishisha hasi isazi. Mugabo utari yapfuye neza baramurangiriza. Kigabo gicaho cyekiraho. James ayora ingegera. James yora ingegera. Teto do Nicholas Niki Kopara baramukoma. Do chikwi rebe abagabo bari mu ntambara hano. Rebe goma wowe goma amwibutsa ngo icyumba runaka uri umudereveri afata imbunda cyakwe hasi. Yamukubitaga amwibutsa icyumba runaka uri umudereveri ahita afata imbunda. Amazuru y'umugabo yagoye cyakore. As I was saying, ibyo navugaga, your wife's at labor and delivery umugore wawe icyo gihe yakoraga mu kazi ari umudereveri on the 8th floor, ndetse yabaga ari kuri floor ya kanga ya 8 May 29. mu cyumba cya 8 kabiri 9 barapfa umugore tu. Now, I don't kill mothers Ntabwo nishangiye w'abagore, as a rule, niryo tegeko ryanjye kwica abagore wapi. unlike some people I know. Ariko cyane none bageze ku bantu nzi. But I swear to God, James, if you Ndarahira ku Mana James, don't stop acting like this funny little bitch, nutarekeraho gukorana imikino n'iyi ndayo, I'll break my own leg just this one amateko yanjye ndaza kuyangiriza, time ndaza kubikora nica umugore wawe for you. kandi ku bwawe What do you want? ndakora byose ukeneye. Wumve, Just tell me what you want me to do. I'll do it. mbwira ukeneye nkora iki mpite ngikora. You get back in your car Urasubira mu modoka right now, nona jya mu modoka. and I promise Ndagusezeranya we'll stay away from your wife. turajya kure y'umugore wawe nje nawe. Uramba rega ikigabo Wachake rebe tujyane ngewe nawe ugume kure y'umugore wawe. Bitwaye iki sasi y'umugabo menza we n'uyu mugabo Your associates, whatever. ati ibyo urimo uravuga ibyo ari byo byose You stay the fuck away from my family. ndagira ngo ume kure y'umuryango wanjye. You have my word. Ufite ijambo ryanjye. Nitujyana ukaguma kure y'umuryango wawe biraza kuba
iki kigabo ndebere bakiri aho nta buduha bwa polisi murimo murumva, ntabwo murimo murumva n'imbwa zimuka. Aya kibaye reba rwana aba bagabo ngaho umwe ashimuta ndamubwira ati sinkuzi, oya ntabwo nkuzi, twanyweye twasinze, oya ntabwo nkuzi, kopa iki niki reka reka nguwo singe no bageze hano bahatwitse. Sympathy for the devil ko tureba. Nitwa Money Power, nitwa The Rose Rider, nitwa Perfect Nyirako. Binjiye mu modoka berekere hebi no gabo kiri ku gataba ari kurakibona, bari no gusangira agatabi bano bagabo. Iki niki tunywemo mombebe, tunywemo tunywemo nda. What happened to your wife and daughter? Ni igiki cyabaye ku mugore wawe n'umukobwa wawe? Kumbe basi sorry, ni ibiki byabaye ku mugore n'umukobwa wawe? Wumbe I got a call from James Levine. Nabonye call ivuye kuri James Levine. And Levine is someone who fixes things, whatever it Levine abaga ari umuntu ubasha gukemura ibintu uko byaba bimeze kose. is. Yari umukemuzi nyine. And I know if I'm getting a call from him. Icyo nzi nuko nakuye telefone, nakire telefone iturutse iwe amamagara mu masaha nimugoroba. Not a small thing. Ntago ari ikintu gitoya cyane kwakira telefone iturutse kuri James Levine. He tells me what I already know, that my Yarambwiye ngo byose nzi wife has become a liability. umugore wanjye yamaze kubijyamo tayari, Jacob Sullivan himself yuko Jacob Sullivan ubwe kubwe needs me to get control of my yagiraga ngo njye ubwanjye ngo ntorure umugore wanjye, wife, that she could be the ntabwo yagiraga ngo umugore wanjye abe inzitizi mu kazi twakoraga. that rebels at all. No do bagenda What happened? byagenze gute? Tell Levine I'll take care of it. Nabwiye Levine ko nzabyitaho by'umugore wanjye, But knowing the sort of man Levine is, ntabwo nari nzi Levine ni muntu nyabaki. I decide my only choice. Nahisemo amahitamo yanjye, Get my family out of Boston for good. nagiraga ngo nkure umuryango wanjye muri Boston So I bigishyushye, house nsiga inzu yanjye yabaga Boston, to get some supplies for the road, and when I come ngenda ndeba ibindi bintu nakora, back, wenda nzagaruka inyuma. Umbe back then we had these none dore ibyo twagiyemo njye nawe white rabbits as pets. do nka kariya kajanja k'urukwavu rwa maji nari mfite. And baby, so we had a good sized litter, and my daughter, she liked to play with the baby. Ntabwo nibaza ukuntu umuryango wanjye wapfuye umugore n'umwana, kubura umuryango biragoye. She was so cute. Umugabo w'umugore wanjye ari mwiza n'umukobwa wanjye, She'd rub her little face in it. So isura yabo kuyibona byabaga binejeje. Wumve and when I come back, ubwo nagarukaga the house was up in flames. inyubako yose yanjye bari bayitwitse, yaragurumanaga, yari umuriro, Like a jack-o'-lantern. byari bimeze nk'aho ari amafireworks ari mu kirere. My wife and daughter inside. Umugore wanjye n'umwana barimo indani, It was the rabbits, James. gusa wari umwanda James. Remember? Urabyibuka se ukuntu byagenze? The rabbits. Waba ubyumva uburyo basakuzaga? Screaming. Waba ubyibuka uburyo basakuzaga? James urabizi, umugabo yabuze umugore n'umwana, niyo mpamvu yabaye umusazi, ababura bahiriye mu muriro, kandi byose biba abishinja umugabo bita James Levine. Nimbuye ariwe James ntago mbizi, gusa umugabo yabyemeye ati ninjye James, twabibonye. No Deberi
do umugabo atwaye ndabizi ko ndapfa rino joro kuyavuze. Ndabyumva urapfa rino joro wansezeranyije nizere ko isezerano ryawe uzaririnda. Ijambo ryanjye ndaririnda, ndakwica ariko umuryango wenda wureka. Wanyiciye umuryango nanjye ndakwica, isezerano ryawe ndaririnda. Ndagira ngo umenye ko wumve kondi David Chamberlain. You are so David Chamberlain. Hoya wibeshe ntabwo David Chamberlain uri James Levine wakigorkiwe. Wikomeza kwangiza ubwonko bwanjye. Ntabwo uri David Chamberlain, uri James Levine wishe umuryango wanjye. Arabanza muyaza mu bwonko rebere haya ibintu uko bigaragara wa mugabo urwaye kanseri, nicyo bifuza ukuntu urimo urakororamo ibintu byo kunywa amatabi. Nibyo baba babwira leta, babwira ati basi munywe gake. Bivuze ngo iri ni ryo herezo ryawe, uzicwa na kanseri. Polisi bayo mana abapolisi nanone aya cece mbitsiyore y'amagaba polisi ndabere aya abapolisi bometse. Urabizi mu Kijapani bajya bavuga ngo turupfu rubabaje cyane nirwo rutuma ujya mu ijuru, uko Abayapani bavuga. Naho rwa rupfu rutababaje, urwo rupfu ntabwo ari urupfu rwatuma ujya mu ijuru. Reka arabanza aritunganya. Abapolisi babayo, polisi yomeka imodoka. Reka tubikore buretse nene kumenya. Kubera iki ubundi utanyishe ukimbona ubwo twari mu modoka ukinjiramo ngo uhita undasa birangire? Wumva kubera iki watumye mumika inshuro ya kabiri? Nashaka kugira ngo nkumva ubivuga unasakuza. Vuga ijambo, riye jambo. Nari nyene ndebe mu isura yawe. Wumva ndebe isura yawe ya nyayo itari wa muserebanyawe wanyiciye umuryango, umugore n'umwana, ukabatwika turi muri Boston. Hasi uravuga ibiki? Ashiramo isazi we wambabari uyagenda acunga araba imbere. Sullivan yambwiye ijambo. Sullivan niwe wanegetse ngo njye kukwicira umuryango. Agira cyabo cece bebe akatisha imodoka. Bivuze ngo bano bantu barabicanye, uyu mugabo ari umwicanyi. Bagonga hano umugore w'uyu mugabo Nicolas Cage yaratangiye kwivanga mu kazi. Bohereje uyu mugabo ngo agenda amwicana n'umugore n'abana. Ko byagenze ngo yaratumwe na Sullivan. Aya bimeze bite? Kwereka imodoka yagonze ityo. Aya debere wumve uzimanuka. Mugabo byose yakoraga yarwaniraga umugore n'umwana wishwe, yicwa na James Levine. Uyu mugabo rero anavuga ko yitwa David Chamberlain, ariyo mazina ye. Uyu akamwita James Levine. Twikomereza ni muri wa mujyo akazi hejuru cyane, ibintu byo kukendeka si umuntu arakora filime imwe. Ubwo yakoze filime, ibi bintu byanyuma mubona abakiriya bazabivamo. Aya boss dukomeza. Bakoze impanuka baragonga hakuno. Uyabayo akura imbunda wa mugabo. Ndagira ngo urebe dore ukuntu areba. Aya
uyu mugabo niyo mpamvu yamuhigaga kuva kare. Arabanza arakebaguza areba hakurya, amaraso mu misatsi. Ndagira ngo urebe. No. Amuzaho mu ngoto. Uyu mugabo ntago ari imiseke igoroye. Reka twari tuzi ko ari umwana mwiza. Aramuniga. Umugabo w'umwana mwiza nje ndabona ari umugome. Aniga umuntu. No. I need you to know. Ndagira ngo umenye. I never meant to kill your little girl. Ntago nifuzaga kwica umwana we mutoya. Your wife, when she saw my face, Umugore wawe she just went ko crazy. yabonaga mu isura yanjye bwa mbere byanteye kubica bose. She just Ndabamara. jumped on me, started clawing my Yaje atsimbukiraho face up. I anshwatagura, pulled the trigger 3 times. mpita nkurura imbarutso ndamurasa ndamumena amasasu 3 yose. Umve uyu mugabo kumbe koko numwicanyi bya nyambyo. Mukobwa wawe no In the hallway. yari hakurya mu bwogero yicaye. I was drinking myself to death. Ubwanjye nari ndimo numva naramaze kumungwa, nicyo bita kwica. Nari umwicanyi mubi cyane. God brought Maggie into my life. Ati ubwo Imana yanzaniraga amagi mu buzima bwanjye. I knew God was evening the score when our firstborn died. Byambereye nk'igitangaza, nongera kubabazwa n'agahinda k'igihe umwana wanjye wa mbere yavukaga gapfa. But still, Ariko every night I'd see their faces. buri nimugoroba narebaga amasura y'abantu nishe. Umugabo yari umwicanyi. Umugore wawe, umukobwa wawe, Stop seeing them. kubareba ntago nigeze mpagarara kubareba. Umve Oh, God gave me my little baby boy. atubwo Imana yamerezaga agahungu. No. It was like he was giving me a new life. Byahise bimera nka Imana imereje ubuzima bwa kabiri. He was giving me back your daughter's life. Ati byari bimeze nkaho Imana imaye umukobwa wawe nishe angarukiye mu buzima. He was giving me back your daughter's life. Byari bimeze nkaho Imana imaye ubuzima bw'umukobwa wawe ngo angarukire. The life that I wrongly took. No. Mitandeka byose nakoraga bibi ndahindukira umwana mwiza. Mamagambo. Do. Ya. Do. Nick Cage ntabwo yibeshyaga. Ntabwo yibeshyaga. Closure tonight. Nizere ko uyu munsi watumye nongera kugaruka ndi mubi. Wish I could have done the same for you. Nakifuza ko ibyo wankoreye nanjye nakabaye mbigukorera unona. Ngombe. Nza uza iki? Nick Cage, Nicolas Cage. Nza Do. Amuzaho. Aramuniga. Bya bindi bajya bavuga ngo nabandira biri musirimu. Uyu mugabo yahoze ari umwicanyi. Uyu nawe yaramwishe. Yaramurigasuye. Ayo. Yaramurigasuye. Ni umwicanyi. No. Do. Ebe. Yaramwishe nawe. Nicolas Cage nuko yarangiye. Yaraniraga byibuze uburenganzira bw'umugore n'umwana we bapfuye. Umugabo yamwishe atyo. Debere. Do. Umugabo yahoze ari umwicanyi. Yabi n'inyamabwira ngo ingeso buriya y'umuntu igenda ari uko nawe yapfuye. Akiri ku isi.
buriya ntuzajya ureba umuntu ukubwira ati njye narasambanaga ariko narabiretse nuko aba atari yagira ahantu hari ibyuki uzi ibyuki biri muri Kigali akibibona ahita asubira mu ngezo ntabwo nyanywa inzoga nuko wakennye nugira amafaranga uzongera uzinywe aya no debere no umugabo amaze kwica mugenzi we agira atyo ndagira ngo urebe afata ikarita aya boss hano no yamaze kwica mugenzi we afata ikarita afata na telefone iyo Please call me back. nakomeje nguhamagara bebe ndakwinginze ongera uhamagare Please say you're okay. umeze neza basi humbe We had a little girl, David. twabyaye agakobwa David amagambo ndagafite ubu Beautiful. kari mu ntoki zanjye ni keza Nice. gafite amaso nk'ayawe David I don't know who that was on the phone earlier, but ntabwo nari nzi nari guhamagara ndi kare sinzi n'umuntu wafashe telefone yanjye igihe navuganaga nawe sinzi yarinde okay, I just feel it. reka nizere komeze sawa basi ndimo ndabyumva kiraho polisi ndimo ndasenga Imana David I'm praying God will help you find your way back to us. ndagira ngo nsengo ndimo ndasenga Imana ngo izakwereka inzira yongera ku gutuma tugarukira umve Waiting for you. turagutegereje Both of us. twese both us turagutegereje umugabo yari umwicanyi David Chamberlain I'm David Chamberlain. njyewe nitwa David Chamberlain David Chamberlain. nitwa David Chamberlain Chamberlain. ntabwo ndi James Revina wamwicanyi David Chamberlain yagize acyayicara atyo turimo tumva ubudaha bwa polisi haya basi polisi zarinze ziyagera avuga ati ngendi David Chamberlain ntabwo nkeneye kuba James Revina w'umwicanyi wishe umugore w'umwe n'umwana nkaba nishe na papa wabo mufashe mudufashe abapolisi ni benshi aramubwira ati ntumva uri guma aho ngaho kandi amaboko yawe hejuru haya basi mambo vipi bimeze bite perfect iyo okay nyerako nyeka filime nukugenze tuzahure mu cyumweru gitaha nzaba nkomeza mbata mu bundi gahunda muri iyi minsi nukuva mu bwiza tujya mu bundi mbatamo tamo wowe kandi gahunda none no gukanga diversaire iki niki haya basi twikomereza aka nagasobanuye nge nkabanyirako Nicolas Cage producer mwamubonye muze Nicolas Cage ya amaze gusaza shasigaye kera yajyaga kina kubita none wapi bisigaye byaramucanze ya asalavitro baudi danvardi shukuria obrigado galasios asantene yo tuzahure turi mu yindi filime ngiye kuba mu kanya bita harya ni long nolpo ya ni long nolpo tombo ni kimwe irenze kubiye itikoraho ya ciao VP